Hafi ya twese mu isi uba usanga dufite ibintu runaka cyangwa se ikintu runaka twifuza gukora ariko tutabasha kubona umurava wo gukora ngo tugishyire mu ngiro. Ugasanga duhora tuvuga tuti: "Ndamutse nkoze iki kintu byagenda gute?" Cyangwa se ukajya wibaza uti: "Ndamutse mbikoze nagera hehe?" Urugero, ukajya uvuga uti: "Ndamutse ntangiye business nkava mu kazi byagenda bite se? Ndamutse nshatse umurava nkajya kuvugisha uriya mukobwa byagenda gute?" Ugasanga umuntu ahora avuga gutya ariko ntagire igihe cyo kugenda ngo abikore. Ugasanga ageze igihe cyo gupfa nta kintu yabikozeho. Ubushakashatsi bugaragaza ko abantu kenshi iyo bagiye gupfa bicuza ibyo batakoze kurusha ibyo bakoze. Niba hari amakosa wakoze, ayo ngayo ntabwo uzayicuza nk'ibintu washoboraga gukora ariko utakoze. Kimwe mu bintu nishimira ko muri uyu mwaka nabashije gukora, umwanzuro ukomeye nabashije gufata, ni ukuva mu kazi kampembaga neza noneho nkajya kwikorera 100%. Nubwo ubuzima mbamo butameze nk'ubwo nabagamo ndi mu kazi cyangwa se ntabaho neza nk'uko nabagaho ndi mu kazi, ariko byabashije kumfasha kumenya uko byaba bimeze ndamutse mvuye mu kazi, singume mvuga nti: "Kandi iyo nkavamo buriya business yanjye yari kugenda neza, kandi iyo nkavamo byari kugenda gutya." Noneho bituma mfata, noneho menya ishusho ya nyayo y'uko ibintu biba bimeze iyo umuntu afashe wa mwanzuro. Ariko abantu benshi baguma mu mwanzuro, baguma babitekereza ariko ntibazigere bafata umwanzuro na rimwe. Ugasanga ahora yicuza avuga ati: "Iyo mbikora byari kugenda gutya, ubu nk'iyo ntangira umwaka ushize ubu ngubu mba ngeze aha ngaha, nk'iyo ntangira ejo bundi mba ngeze aha ngaha." Rero inama nakugira ni uko mu gihe ubona ingaruka mbi zishobora kuva mu mwanzuro ugiye gufata zitarimo urupfu, amahirwe menshi ni uko wafata uwo mwanzuro ukawufata ukawukora, noneho ingaruka ukazahangana nazo uko zigenda ziza, kuko ntabwo wabaho ubuzima n'ubundi butarimo ibibazo cyangwa se challenges. Izo challenge uko zigenda ziza ugenda uzikemura, ukagenda ukemura ibibazo, ariko ntabwo waba ubuzima n'ubundi butarimo ibibazo. Rero ufata umwanzuro, ugenda ukora icyo kintu ushaka gukora, ntukomeze kugira ubwoba.